Kwiga Ikinyarwanda. Kumenya gusoma ni ingenzi mu buzima. Ntiwajijuka utazi gusoma. Iki ni ikiganiro Twiga Ikinyarwanda kigenewe abanyeshuri biga mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza. Gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye, ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga some. Abanyeshuri bo mu mwaka wa gatatu w'amashuri abanza, ndabasuhuje mbahaye ikaze mu isomo ry'uyu munsi kuri radiyo. Muri kumwe na mwarimu wanyu Rita. Ndabasaba gutega amatwi mwitonze amabwiriza ndajya mbaha. Muriteguye? Muri abana beza, reka dutangire. Ese muribuka umwandiko twasomye mu isomo riheruka? Ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe umutwe w'umwandiko twize. Niba uri wenyine, uvuge mu ijwi riranguruye umutwe w'umwandiko twize. Murakoze cyane. Umwandiko twasomye ni Kampire na bagenzi be. None se ninde watwibutsa icyo umwandiko Kampire na bagenzi be watwigishije? Ngaho bwira umuntu mukuru muri kumwe isomo twakuye mu mwandiko Kampire na bagenzi be. Niba uri wenyine, urivuge mu ijwi riranguruye. Byiza cyane. Mu mwandiko Kampire na bagenzi be twakuyemo isomo ryo kudashyamirana na bagenzi bacu. Twakuyemo kandi isomo ryo gusaba imbabazi no kuzitanga kugira ngo tubane neza na bagenzi bacu. Kwiga Ikinyarwanda. Babyeyi, umwandiko tugiye gusoma muri iki kiganiro uboneka mu gitabo cy'umunyeshuri cy'Ikinyarwanda cyo mu mwaka wa gatatu. Niba umwana ataragitahanye muhira, wagisanga kuri murandasi ku rubuga rwa REB rwitwa e-learning.reb.rw. Niba ubasha kugikuraho, wakireba ukajya ku rupapuro rw'182 tukajyana. Niba kandi utabasha kugikuraho, ntugire ikibazo, urabasha gufasha umwana gukurikira isomo utagifite. Reka twumve aka karirimbo mu gihe mwitegura. Ndakunda gusoma mbi umwanya uhagije, kandi ukunda gusoma ufata neza ibitabo. Ababyeyi bamfashe, mwarimu na wamfashe, inkuru nziza mudusomera zidukundisha gusoma. Kandi iyo dusoma niko twunguka ubumenyi, ngaho nimuduhe urubuga rwo gusoma. Namuteza amatwi radio. Uyu munsi tugiye gusoma umwandiko mushya witwa Imbata n'inkokokazi. Ku bafite ibitabo byanyu by'Ikinyarwanda, ni murambure ku rupapuro rw'182 kugira ngo tuze kujyana. Abadafite ibitabo namwe muze gukurikira uko nsoma kugira ngo bize kubafasha gusubiza neza ibibazo byo kumva umwandiko. Nkuko nari mbibabwiye, umwandiko dusoma uyu munsi witwa Imbata n'inkokokazi. Reka nsubire mu mutwe w'umwandiko wacu, Imbata n'inkokokazi. Ngaho twese tusubiremo rimwe, Imbata n'inkokokazi. Murakoze cyane. Ngaho nimureke twese twitegereze iyo shusho iri munsi y'umutwe w'umwandiko wacu. Murahabona iki? Mu
Nje ndahabona inkoko kazirimo gutora hamwe n'imishwi yayo ndetse n'imishwi y'imbata. Siko se namwe muri kubibona? None se mugendeye ku mutwe w'uyu mwandiko wacu imbata n'inkoko kazi niyo shusho tumaze kuvuga iri mu mwandiko. Muratekereza ku mwandiko wacu za kuvuga kuki? Ngaho bwira umuntu muri kumwe icyo utekereza ku mwandiko wacu za kuvugaho. Niba uri wenyine uvuge mu ijwi riranguruye icyo utekereza ku mwandiko wacu za kuvugaho. Ni byiza cyane. Ntimuze rero kwibagirwa ibyo mwatekereje kuko turaza kubigarukaho nyuma yo gusoma tukareba niba ko kuko mwabitekereje ariko bimeze mu mwandiko wacu. Ni jye urabanza gusoma. Mu gihe ndabasoma hari ibyo nza kwitaho kandi nshaka ko namwe muzajya mubyitaho buri gihe yo musoma. Ndajya nsoma buri jambo neza uko ryanditse. Ndajya nkurikiranya neza amagambo agize interuro kugira ngo yumvikane neza. Ndajya kandi soma nihuta, nduhukaho biri ngombwa, ndetse nkoreshe n'amarangamutima bitewe n'ibyo nsomye. Ngaho nimukurikira uko nsoma kugira ngo namwe muze gusoma neza nk'uko nabikoze. Imbata n'inkoko kazi. Kera imbata n'inkoko kazi byabanaga neza mu mahoro. Umubano wabyo wari intangarugero ku yandi matungo yose byabanaga. Umunsi umwe imbata yagiye koga mu ruzi maze irarohama. Andi matungo abibonye abimenyesha inkoko kazi yanshuti magara y'imbata. Nuko inkoko kazi ihita itangira gushaka uko yarohora imbata. Yayirohoye yarembye yanegekaye yiyemeza kuyirarira amagi hamwe na yayo. Imbata yari yarateye amagi atandatu inkoko kazi yarateye ane. Inkoko kazi yabonaga bitazayorohera kuyararirira hamwe yose ariko ntiyacika intege. Igihe kigeze irayaturaga maze udushwi twose turerera hamwe. Yaradutoreraga ikatubundikira kugeza igihe imbata ikiriye. Ya mishwi yose yarakuze igirana igihango cyo kutazigera ihemukirana. Niyo mpamvu n'ubu inkoko kazi turaga amagi y'imbata ikanayirerera imishwi. Naho umwandiko wacu urangiriye. Kwiga Ikinyarwanda. Abana muteze amatwi radio, mwumvise uko nasomye. Nizere ko buri wese yakurikiye uko nasomye. Reka nongere nsubiremo inshuro ya kabiri. Abafite ibitabo, noneho nimureke tugendere hamwe dusoma. Abadafite ibitabo namwe, mukomeze mukurikira uko nsoma kugira ngo namwe muzajye musoma neza buri gihe iyo mufite ibyo musoma. Imbata n'inkoko kazi. Kera imbata n'inkoko kazi byabanaga neza mu mahoro. Umubano wabyo wari intangarugero ku yandi matungo yose byabanaga. Umunsi umwe imbata yagiye koga mu ruzi maze irarohama. Andi matungo abibonye abimenyesha inkoko kazi yanshuti magara y'imbata. Nuko inkoko kazi ihita itangira gushaka uko yarohora imbata. Yayirohoye yarembye yanegekaye yiyemeza kuyirarira amagi hamwe na yayo. Imbata yari yarateye amagi atandatu inkoko kazi yarateye ane. Inkoko kazi yabonaga bitazayorohera kuyararirira hamwe yose ariko ntiyacika intege. Igihe kigeze irayaturaga maze udushwi twose turerera hamwe. Yaradutoreraga ikatubundikira kugeza igihe imbata ikiriye. Ya mishwi yose yarakuze igirana igihango cyo kutazigera ihemukirana. Niyo mpamvu n'ubu inkoko kazi turaga amagi y'imbata ikanayirerera imishwi. Naho umwandiko wacu urangiriye. Kwiga Ikinyarwanda. Abana, muri uyu mwandiko tumaze gusoma harimo amagambo nshaka ko dusobanura kugira ngo bidufashe kurushaho kumva umwandiko wacu neza. Ijambo rya mbere ni irarohama. Reka ndisubiremo irarohama. Ngaho twese turisubiriremo rimwe
irarohama. None sabana muzicyo irarohama bisobanura. Irarohama bisobanura igwa mu mazi. Reka ndikoreshe mu nteruro. Intama yagiye kwambuka iteme irarohama. Abana, ngaho namwe ni mukora interuro irimo ijambo irarohama muyibwira umuntu mukuru muri kumwe. Niba uri wenyine, interuro yawe uyivuge mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Reka twige ijambo rya kabiri. Ijambo rya kabiri ni igihango. Reka ndisubiremo igihango. Ngaho twese turisubiremo rimwe igihango. None se bana muzi icyo igihango bisobanura? Igihango bisobanura amasezerano. Ngaho ni mutega amatwi mbaho urugero rw'interuro irimo ijambo igihango. Bagiranye igihango ko bagomba kubana mu mahoro badahemukirana. Ubwo ni ukuvuga ko bagiranye amasezerano ko bagomba kubana mu mahoro badahemukirana. Abana, ese namwe mushobora gukora indi interuro irimo ijambo igihango? Ngaho ni muyikore muyibwire umuntu mukuru muri kumwe. Niba uri wenyine, interuro yawe uyivuge mu ijwi riranguruye. Murakoze cyane. Reka nongere mbasomere umwandiko. Uko nsoma, ndashaka ko namwe mukomeza gukurikira kugira ngo muze kubasha gusubiza neza ibibazo nza kubabaza nyuma yo gusoma. Imbata n'inkoko kazi. Kera imbata n'inkoko kazi byabanaga neza mu mahoro. Umubano wabyo wari intangarugero ku yandi matungo yose byabanaga. Umunsi umwe imbata yagiye koga mu ruzi maze irarohama. Abana, muribuka igisobanuro cy'ijambo irarohama? Irarohama bisobanura igwa mu mazi. Ni ukuvuga ko imbata yagiye koga maze igwa mu mazi. Nimureke dukomeze dusome umwandiko wacu. Andi matungo abibonye abimenyesha inkokokazi ya nshuti magara y'imbata. Nuko inkokokazi ihita itangira gushakisha uko yarohora imbata. Yayirohoye yarembye, yanegekaye, yiyemeza kuyirarira amagi hamwe na yayo. Imbata yari yarateye amagi atandatu, inkokokazi yarateye ane. Inkokokazi yabonaga bitazayorohera kuyararirira hamwe yose, ariko ntiyacika intege. Igihe kigeze inkoko irayaturaga, maze udushwi twose iturerera hamwe. Yaradutoreraga, ikatubundikira, kugeza igihe imbata ikiriye. Ya mishwi yose yarakuze igirana igihango cyo kutazigera ihemukirana. Bana, muribuka icyo igihango bisobanura? Igihango twabonye ko bisobanura amasezerano. Ni ukuvuga ko iyi mishwi imaze gukura yagiranye amasezerano yo kutazigera ihemukirana. Reka dukomeze dusome. Niyo mpamvu n'ubu inkoko kazi turaga amagi y'imbata ikanayirerera imishwi. Nsomera ku ishuri ndetse n'iwacu ndasoma ibitabo byanjye bifata neza uko bikwiye kandi nsinda andi masomo kuko nzi gusoma. Ababyeyi banjye barezi namwe bayobozi muzirikana inshingano zanyu zo kudufasha. Aheza hejo hacu tuzahakesha gusoma. Bana, tujye dukunda gusoma.
bana muteza amatwi radio umwandiko dusomye wabashimishije none se muribuka ibyo mwari mwatekereje umwandiko uza kuvugaho mbere yuko dutangira kusoma none se mwasanze ibyo mwari mwatekereje bihura n'ibyo twasomye mu mwandiko Reka turebe niba twumvise neza ibyo twasomye mu mwandiko dusubiza ibibazo byo kumva umwandiko Ikibazo cya mbere kirabaza ngo nayahe matungo yavuzwe mu mwandiko Reka nkisubiremo nayahe matungo yavuzwe mu mwandiko Niba wibuka igisubizo ngaho kibwira umuntu mukuru muri kumwe Niba uri wenyine uvuga igisubizo mu ijwi riranguruye Murakoze cyane. Nizere ko mwese mwabikoze neza. Amatungo yavuzwe mu mwandiko ni imbata n'inkokokazi. Nimutega amatwi imbabazi ikibazo cya kabiri. Ni iki cyavuzwe mu mwandiko inkokokazi yihanganiye? Reka nkibasubiriremo. Ni iki cyavuzwe mu mwandiko inkokokazi yihanganiye? Ngaho ubwire igisubizo cyawe umuntu mukuru muri kumwe. Murakoze cyane. Icyavuzwe mu mwandiko inkoko kazi yihanganiye ni ukwemera kurarira amagi y'imbata kandi bitayoroheye. Ngaho reka mbabaze ikibazo cya gatatu. Imishwi yose imaze gukura yagiranye ikihe gihango? Reka nkisubiremo. Imishwi yose imaze gukura yagiranye ikihe gihango? Murakoze cyane. Imishwi imaze gukura yagiranye igihango cyo kutazigera ihemukirana. Abana, ni irihe somo twakura mu mwandiko twize uyu munsi? Ni byiza cyane. Mu mwandiko twize uyu munsi dukuremo isomo ryo kugira impuhwe no gufasha abagize ibyago. Babyeyi, nimwibuka ko mushobora gufasha abana banyu gusubiramo amasomo mubatiza telefoni hanyuma bagasubiza ibibazo byoherezwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda. Ukanda akanyenyeri rimwe gatatu kane akadirishya hanyuma ugakurikiza amabwiriza. Ahangaha haboneka ibibazo ku banyeshuri bose guhera mu mwaka wa mbere w'amashuri abanza kugera mu mwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye harimo na TVT. Abana muteze amatwi radio byanshimishije cyane uyu munsi gusomera hamwe namwe umwandiko imbata n'inkokokazi. Mwabyishimiye namwe. Dutega amatwi umukoro.
uyu mwandiko mukomeze musome ubwanyu kandi musomera abo mubana mu rugo. Mukomeze kandi mukora imyitozo iri ku rupapuro rw'ijana na 183 n'urw'ijana na 184. Niba udafite igitabo cy'Ikinyarwanda, ubwira abo mubana umwandiko twasomye uyu munsi. Mukomeze kandi musome n'ibindi bitabo by'Ikinyarwanda biraho iwanyu mu rugo. Mu gihe muza gukora umwitozo wo gusoma, mugerageze gusoma amagambo n'interuro neza. Mugerageze kandi kwihuta no kuruhukaho biri ngombwa. Babyeyi namwe turabakangurira gukomeza gushishikariza abana banyu kwitabira iki kiganiro no kubafasha mu gihe barimo kugikurikira. Turabashishikariza kuzakurikira andi masomo y'Ikinyarwanda kuri radio. Nimumfashe dushimire UNICEF yaduhaye uburenganzira bwo gukoresha uturirimbo twiza mwumvise muri iki kiganiro. Mwakoze cyane kwigana natwe. Babyeyi, iri somo ry'Ikinyarwanda abana bize uyu munsi mushobora kongera kurisanga ku rubuga ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda gishyiraho amasomo atandukanye rwitwa e-learning.reb.rwa cyangwa kuri YouTube channel yitwa Reb e-learning no kuri YouTube channel yitwa USAID Somumenye. Kwiga Ikinyarwanda. Iki cyari kiganiro twiga Ikinyarwanda gikorwa n'ikigo gishinzwe guteza imbere uburezi mu Rwanda ku bufatanye na USAID Somumenye ku nkunga y'ikigo cy'Abanyamerika gishinzwe iterambere mpuzamahanga USAID. Mume urubuga, some.